no mu mwanya washize mu gitondo twasubiye mu mateka aho twabanje twasubiye mu mateka y'urugamba rwo guhindura amatwara, imibereho, imikorere, imyumvire. Twahoze tuvuga ngo muri ibyo byose nta cyabaye imfabusa, nta n'ikizaba imfabusa. Kandi n'uruhare runini abanyagicumbi mwabigizemo. N'ibiri imbere dushaka kugeraho, abanyagicumbi nzi ko kandi turifuza ko mwabigiramo uruhare runini. Ni uruhare mufatanije n'abandi banyarwanda mu tundi turere bizafasha kubaka ubuzima bwacu, amajyambere yacu. Naho ibindi byakomojweho, ubwo turi aha ngaha, iki gikorwa tugiye kujyamo guhitamo dusanzwe dukora tugenderaho mu bikorwa byacu byose. Ni uguhitamo iteka ibitubereye twebwe. Ntabwo tujya guhitiramo abandi bantu ahandi ibibabereye cyangwa ibyo bakwiriye kugenderaho. Turahitamo ibyacu. Bariya abandi mujya mwumva bashaka guhitiramo abanyarwanda, bahera mu gitondo babaza icyo warariye, aho wahoze, icyo wavuze, impamvu. Ibyo ngibyo ku Rwanda ntabwo bigikora. Ahubwo urebe rero, nta nubwo babaza niba utanaburaye, ahubwo bakubaza icyo warariye. Umuntu akubajije niba utaburaye, wakwibwira ko ashaka kugira ngo noneho ejo utazaburara. Ariko nabyo ntabwo nifuza umpa icyo ndarira, nifuza umpa uburyo bwo kwishakira icyo ndarira. Naho ubundi imyaka ibaye myinshi cyane, Abanyarwanda, Abanyafurika babonwa nk'abantu bakwiriye guhabwa ibyo bararira, bitari ukubaha uburyo bwo kwishakira ibyo bararira. Rero no muri uku guhitamo n'iki gikorwa tugiye kujyamo, ni kimwe cyiza kiyongera ku bindi
by'inzira u Rwanda rwacu rurimo rwo kwiyubaka, rwo kubaka ubushobozi bwacu, rwo kwigeza aho dushaka, rwo kwihitiramo uko dushaka, rwo gufatanya ibikorwa byacu twifuza byubaka buri wese, bijyana na buri wese, bitagira uwo bisiga inyuma, kugira ngo twigeze aho dushaka. Gicumbi rero, ibyo mwabigizemo uruhare, aya mateka mwayagizemo uruhare, turacyakomeza. Itariki 4 ukwezi kwa munani ni ugukomeza ibyo bikorwa, sibyo? Hanyuma tugakomeza urugendo rwacu, tukiyubaka, tugaha abaturage bacu amazi, tugaha urubyiruko rwacu amahirwe, tugaha abana bacu amashuri, abagore, abagabo, twese tugaterera imbere hamwe, abacuruza bagacuruza bakunguka, bagashora imari yabo aho bashatse. Amashanyarazi mwahoze muvuga, amashanyarazi ntabwo ari ukuyarota, arahari, yatangiye kuboneka, azakomeza kuboneka. Kubisigasira ibyo tuba twubaka, tuba tumaze kugeraho, ni ngombwa tukubakiraho n'ibindi. Amashanyarazi rero turifuza kwagera ku Banyarwanda, bitari benshi gusa ahubwo kuri bose. N'amazi n'imihanda igakorwa, n'andi mashuri akubakwa, n'ibikorwa remezo bindi bigatezwa imbere, amavuriro akubakwa, imiyoborere myiza igatezwa imbere, imiyoborere, politiki bigamije gutera imbere umuturage wese akabyibonamo. Aho abayobozi babazwa inshingano baba bafite ku baturage, bakabibazwa, bakabisubiza, tugatera imbere. Banyagicumbi, ntabwo mwibeshye mujya gushyigikira
FPR Inkotanyi. FPR yatangiye urugamba ari ntoya, irarutsinda, irakura, ikuza n'u Rwanda rwacu. FPR mu gukura kwayo yakuze ishingiye ku gufatanya n'abandi banyarwanda bose niyo baba badafite ibitekerezo bimwe nk'ibya FPR. Niyo mpamvu mubona aya mabendera yandi mureba hano y'indi mitwe ya politiki, amashyaka ya politiki, amashyaka ya politiki, imitwe 8 yifatanya. Barimo neza cyane. Politike y'u Rwanda rwacu ni iy'ubufatanye. Murabizi aho u Rwanda rwaburiye ubufatanye rukabamo amacakubiri, murabizi, muzi icyabaye. Rero nicyo cyatumye abanyarwanda twese kongera gushyira hamwe, gushyira imbaraga muri politiki y'ubufatanye biba. Nicyo cyatumye biba, ntabwo twibeshye. Cyane rwose, cyane pe. FPR oye! Gicumbi oye! U Rwanda rwacu turashaka kubaka umutekano, turashaka kubaka ubukungu bwacu bugakomera, bugatera imbere, bugakiza buri munyarwanda. Ubukungu bwacu bushingiye ku banyarwanda mbere na mbere, bishingiye kuri politike nziza y'ubwo bukungu, bishingiye ku bufatanye bw'u Rwanda n'abaturanyi n'andi mahanga. Ubufatanye, ndavuga ubufatanye, ubufatanye. Iyo mvuga gufatanya n'abaturanyi, ndavuga gufatanya n'abaturanyi. Iyo mvuga gufatanya n'amahanga, ndavuga gufatanya n'amahanga. Ntabwo mvuga abibwira ko dutegereza bagaduha amabwiriza bakatubwira icyo dukora. Ndavuga ubufatanye. Ubufatanye ubu nicyo gikenewe, ari hagati yacu ubwacu, ari hagati y'igihugu cyacu n'abo
duhana imbibi, ari ubufatanye bwo hagati yacu n'amahanga, ni ubufatanye, ndavuga ubufatanye. U Rwanda rwarakuze, rwaracutse, ni ubufatanye gusa. Bantu ba Gicumbi rero ndabashimiye cyane, nishimye kuza kubasura, nishimye kuza kuganira namwe, byaryoshye rwose, byakunze, byaryoshye.